abahungu bishoboye bari gushaka abana bo mu bayobozi abahungu rero bahari basigaye ni izi nzerere zidafite amafaranga nizonye n'umuntu agomba gukora mu mihanda akazambika akagereza igira abagabo ibyo gutekereza ngo urashaka hari uzashuduka n'abakobwa bizo gushaka n'abakarani aho kugira ngo nyine ukomeze utarano kiwanyu cyangwa uyire 40 usaze uzane n'amahembe bakurongo rukitunga eh barahari abarukoko nkabo ngabo barahari baba bitabaki bakwire kandi abandi bo barabahaye bose barabazengurutse kana kora muhe kana kora mu uranabongera yewe aho wagiye mfatira kugura Gerji kuna muhaye warangize gucyo warangize nkibase ninde muhungu uzaza kwiteza utwara abanye gucyo amezi 6 muri sabizi ese ndere yuko mu bana bwo ntago barabaye abase ntago basanzwe babikora yego n'umuntu bari ndere umuntu ubwo ndabayo basanga nyira akadopa Yes, nyita professeur Mbata baby face maso y'inyana nyangamugayo ryahamye made in Rwanda. Nanone ngo hayikaze kuri Mbata TV kugira ngo ukurikire ibiganiro byacu ngo dusanze tubikigeraho. Ikindi nakwibutsa nuko turamamaza, twe turamamaza, turamamaza ukeneye inzu yo gukodesha, ukeneye imodoka yo gukodesha, ukeneye nanone kugurisha inzu cyangwa kugurisha ikibanza uratwegerereba kuri nimero yaho hasi hanyuma ukaduhamagara tukagufasha ibintu bikagenda neza cyane muri kamera zacu muri kubonamo umwana w'umukobwa mwiza cyane yitwa Ayinkamiye Marie Ange urubizi ko amazina ye nyazi nabyo narinze narunguye okay yitwa Ayinkamiye Marie Ange azwi nka Aston muri filime sibyo ngo muramureba neza umukobwa mwiza wambaye neza ateye neza mana aha twitse ubwo bibi ariba abahungu b'imico mibi buriya yo mbivuze kuriya baratangira bakabate buriya yaduhaye akanimero ke mugikari yes mujye munyegera ngeze zambaremera nanone kanda subscribe like comment ndetse na share kugira ngo ubane natwe wibuke gukanda no kunzogera kugira ngo ubone ibiganiro byacu bye bitandukanye no kubona notification kine nanone nakubwiye nuko uyu mwana n'umukobwa tugiye kuganira ikiganiro cy'uyu munsi ariko tuzakomeza tuganire n'ibindi ko n'umukobwa ufite ibitekerezo byiza byubaka dukeneye ko tuzajya tumwegera akabisangiza rubanda ikaze anje mukoze cyane meze fresh meze neza cyane no meze neza ncamo cyane en forme cyane Okay, nino mise ariko ngo numvishe ngo urimura twika cyane. Nikira ye. Naga twiko ntako. Naga rika kandi katinjiza. Ago kinjiza. Ariko bakarige kazinjiza. Ah, se bavuga ko ngo twika katinjiza gute usa gutya ukaba wiki ahantu hasa gutya. Arige kazinjiza. Birimo biraza gakeke. Biraza gakeke gake. Okay. Hari ejo bundi hari filme ukinamo gashugi ndetse n'izindi zigiye zitandukanye uraza kugira tubwira izo arizo ariko ngiye cyanzanye kukureba ngaha ni filime uherutse kugaragaramo uri kuvuga ngo ndongora nitunge ni filime cyangwa ni sheri wabibwira kabisa oya arabagize ngo ni sheri ariko yari filime Love is Blind ni filime ya Shafi na Muzi nyine irimo irasohoka wayishaka wese ayisanga kuri channel ya icano yitwa gute ubu ngubu ni bahavutse ivi niwe ni wifite twebwe abantu bo kuri social media nta busambo turamamazizanya twamamaze nyine bikagera neza bose bagiye batureba kuri iyo channel ifilime yitwa Love is Blind ya filime nziza cyane y'urukundo ikunzwe irimo inyigisho buri muntu wese yumva ko ashaka kudushyigikira ajya kuri subscribe na share na like na comment twese tukomeze dutezanye imbere okay giza cyane hanyuma ugira gutyo kubite ndahasi rwose amubera aranama urangije vuga ati ndongora wewe fata umwanzuro gusa wowe ndongore nirware se ese bya bintu bibaho ese bitabaho abakobwa hanzanga uzi ukuntu bakanuye kumazi je sije yavuyemo bakeneye abantu babarongora bakitunga umva hari abantu navugiye ibintu hari ababifite mu mutwe babuze abantu bazima abahungu bazima badafite amafaranga yivuze ngo umuhungu muzima umuhungu umeze umuhungu ufite ibitekerezo ushobora kuza mu mufite amafaranga mashya mukayashakana nyine barahari kandi nuko umuntu atabonana nabo aho kugira ngo nyine ukomeze utarano kiwanyu cyangwa uyire 40 usaze uzane n'amahembe
kurongora ukitunga eh bakurongora ukirwarisa gose yandabishigikije kandi abakobwa aho barahari abaza kubireba abaze gutera comment nabo babishaka bajye bazana nabashakire hano nkabo ngaba bakobwa bifitiye amafaranga ababuza abagabo hanze hari abatipe bafite gose shabandangiye umwe kwenye nka murongora ivumbi gatumuka gose uyo ure yafite mariage ure yafite nzakurangira eh ndangire undushaho makeye eh akugira akomeze wicari wanyu bikunane no gusa ushaka wundi ufite ibintu mukabirwaniramo washaka utafite mukabishaka ukabishaka ufite ibitekerezo uzakoresha neza nayo mufite yego ako se mundi kamwe bazanze nkubase ushatse nk'umugabo wenda akajya ukamufite amafaranga cyangwa ufite akazi wakaba ntakafite wakajya akora akazi ko kuza akakora ibyo gukora akabyuka akarya kinywera byera aricyo byabigutwaye gute sanga byera ahubwo afata amake mufite akajya gushaka icyo acuruza nta mugabo biriwe mu rugo pe muha make akajya gushaka ibyo acuruza agakora ubundi mwese mukinjiza nabwo amye umugabo yiriwe mu rugo aho havamo nagasuzuguro keretse umwe ngushoboze bwanze bwo kuba yajya gukora ariko amafaranga abonye capital abo ibonetse yo kuba yajya gukora semyeke umugabo nawe yajya gukora nawe ukajya gukora nubwo kame mu rugo wabuye murusha wayamushakira amashya ariko ari umugabo wumva ko ni umurongora bivuze ku murongora kwitunga nyine nawe ukamutunga nago mvuze nago nashatse kuvuga mandongore nitunge guse yego mandongore nitunge ariko nawe yitunge si mutunge umutunge eh kereze yakujya kongora tari nyine yaje gushakisha nawe nduvuga ngo icyo nashaka icyo nanze niko akundura vuga ngo numungu dukunda abahungu bafite amafaranga nute yafite twamukunda ariko nkaje yanje naze kunkura amenye ngaje kuyanje cyane akaryaho duke akaryaho duke nyine akakubita akaryaho uhaho akubita uhaho eh aho tuvuga n'urugero hari ibintu biba bihari ugasanga wenda uzare muri no minsi abakire babyara abakobwa abakene bakabyara abahungu sibyo kandi none twebwe abagitsina gabo kugira ngo tubashe kubona amafaranga biratugora cyane cyane sinzi n'impamvu niyo tubonye makeya agenda byihuse bitewe nuko tuba dufite inshingano nyinshi ugasanga umwana w'umukobwa afite akazi akora muri PK cyangwa se muri banki runaka ahembwa wenda miliyoni musore amaze imyaka 5 nta kazi hafi yarafite bagabanyije abakozi muri covid ntiyasubira mu kazi ubwo uwo muntu wamwegera mu kabana sha birashoboka iraki bintu ni umugabo uri rusahurura mu nduru hari abatipe b'iki gihe bigize insongi bw'ubujakso bwiteretse bumva ko umuhungu umugore akomba kumushaka akamutunga akamuvunisha akajya muhana yo kunywera hanyuma we ntashashishe akajya dye andaka ntago bari kwinjira bari gusohoka ni byiza ko ahubwo umugabo ushaka abaze ubwenge azi urahazatangira azamenda akavuga ati umugore yarafite amafaranga reka mubwire ati aha ntakurura se ankurira senksa azunguza imyenda habandi mu mugireka sibunguka se nibabayeho ahubwo ngo wicare ugitegereza kuvuga umugore aguhe uwo mugabo umuntu yamwemera yego ariko so umugabo mu mutwe ni mu ntuki ibitekerezo byo bimeze bite ntagari ngombwa gushaka umugabo ngo nuko akize kuko n'ubundi ramushaka mukabirwaniramo akaraguhondagura akabijyana mu bagore ejo bigashira ariko umugabo umushatsi afite mwindi azi icyo ashaka ari mature enough mu mutwe kandi kuba mature enough si imyaka afite mu mutwe azi icyo ashaka afite indangagaciro ikirazira azi bibi hari umugabo rwose ushobora kujyana mu nzu ukamutunga kandi akakubera umugabo mwiza abo ngabo barahari kandi abakobwa hanze anga amaso yenda kubavamo abagabo nk'abo barashaka wakugira ngo se umuntu akomeza we mu rugo niyamushaka mugashaka n'ibintu ikibi no gushaka wundi uzaza kubarusahurira mu nduru asohorera umuryango amafaranga yanyu yose yasohora ayajyana ariko kubandongora nitumwe nta kintu bitwaye ndi buryanye ukarya yawe cyangwa se tukayasharinga make yafite ariko tukayasharinga nzi neza ko utari buyatware ngo ujye uhora mu kabari n'abasore n'abakinkumi utari bushire ubwoga bukiri buto nyine uvuga ati uriya muzi usaza ageze mu rugo n'ubundi reka nigire mu byanjye abo nibo umuntu abakeneye kuko ibintu dukina muri ferme ni ubuzima buri iyo ni ubuzima bwo hanze hanga kuko se kuko wakomeza kubona abakobwa hanze hanga ngo barabishaka ni nka kangaye kwije ngereranyije nabo muganira n'inshuti zawe shaka tuganira ngereranyije 50% cyane 60% buri mukobwa na mukobwa wishimira kuba yabo iwabo ngagumi wabo ngo rwego y'umuhungu utari umukene ngamwange ni ibintu abantu bishiramo ariko si babanze ahubwo habura umuhungu utekereza ushobora guhura n'umuhungu ubukeneye ko mubana ariko ukabona ibintu akora ni ukwirwanywa iminsi atirarangira mu kabari usoza mu marije iki kuri twifite yabagiye kuturangiza nawe ubundi ubonye umuntu ufite ibitekerezo nago wabyanga ngo wabyanga kubana nawe hari ukuntu nk'umugore abakora nkakuriya twari tuvuze ukabukora ariko byibuze ukabushaka gufata credit kazi ukaba washingira nk'umugabo business.
cyangwa ukamugura n'imodoka yo kugendamo wabikora wowe yego ari umugabo muzima yereka umuntu ukunda ntacyo utambuha buriya kwimumuna ikintu nuko utamukunze nuko udafite urukundo urukundo ruri riyo rwa nyarukundo umuntu ukunda ntacyo utambuha ariko tarwa urukundo rw'ucucu ubona umutipe atakwitayeho ifite ibindi gahunda ze mu mutwe agusimbatsimba mwamuri kumwe indege agashiramo umuntu telefone agashiramo indege kare kadege kakarimo abapasenje akarimo abagenzi agashiramo agashama kadege kugira ngo utagira umuntu ubona amuhamagara ariko umuhungu uri friuze kwicara imane mukamara n'imisi cyangwa ukagenda ukabona nta gufite ubwoba telefone iraho umuhamagara yitaba uwo mutipe ukabona nyine ari stable atuje ntacyo nabitwaye mu buryo bw'icimo wabikora ibintu byose wakwemera ko hari umuntu uhanze ubimenya nabitsimba niwacu bajya babwira ngo yaje ngufuga wanjye yagiye mu kazi ameze neza kandi ngo ngo rimwe rimwe hari akazi afite aryamye mu nzu kuko urumva baragusizwa ntabwo babibwira famiye ntabwo babibwira abantu banyu ahubwo n'inshuti zawe ugomba rimwe rimwe mwicaye n'umugabo akamukubira utamuha senkani ngo ishyura fagitire iragira imenya n'uwishyuye uwo ari kuko abantu baragusuzugura yamenye ko ari utunze umugabo mbese kuki twe tubatunga mukumva nta kibazo gihari kuki nguye kudutunga mwumva ari ibintu by'ipfunwe nubwo n'isi ya none cyangwa niko bimeze uko uko cyo cyo bimeze tuzikabaga bari bagomba gutunga abagore twese tukaba bamutse bo rugo tugakora amasuka yo mu rugo tukagira gute yego kwisi aho aho isi igeze ubu ngubu abagore nabo barakora ariko nubwo abagore bakora tuzi ko umugore ari we ntabwo nakugira ngo tutoragura ikira gikombe kiri hari ni ibintu byanjye imirimo yanjye uzasanga naguteguriye imyenda uzasanga natetse niko bizwe ko mugomba kuzana amafaranga twe tugakora abwo ko kubaha umugabo niyo wabona yafite iyo mirimo nayo n'ubundi urayikora nayo amafaranga ukaba wana yazana mu rugo ako ntiwambwira ngo yazana nyine ku muntu udashobotse ibyo ntibishoboka niyo mpamvu bigorana kubona n'uwo muntu kuba twabandongora nitunga nyine nk'uko nabivuze biragora kubona uwo muntu n'ubundi uri iyo warongora ukitunga yakurongora ukitunga kuko n'ubundi aragutwara aje gusahurira mu nzu urafite akakubwira yakunze hanze ntagara ko bose babameze buriya kenshi uriya gitsina gore mukunda kugira akantu ko kutiyizera nuko utagira confidence ngo wumve ko nimba uhari byanyabyo tuvuge n'urugero umusore araje arakwegereye nta mafaranga afite ako kanya ariko byibuze afite n'ibitekerezo ku mugani wawe kandi we kandi ubwo afite undi muntu hanze we ari stable ahantu hamwe abo barahari barahari none se akwegereye umutuvuge nka Ange akwegereye akakubwira ati sasa ubona njye nta kuntu mpagaze iyi nzu tugiye kuyibanamo ariko amafaranga yo kuyishyura wapi biragoye ntabwo nabasha kuyabona gusa nzajya nta kare nimba nagiye muri diri ntaye kare cy'inshingano z'urwo zose nzubahirize ariko ikitarimo ni amafaranga uwo muntu mwamara n'imyaka ingahe utaramusuzugura kuza aha ngaha babyita gutahira sibyo kuko babyita se mu kinyarwanda ntabwo natuma umugabo nsanga mu nzu ndi wera twasohoka tukajya mu yindi ariko ntusange ahandi we yabanza akajya muri iyo yindi nkayimusangamo uyu ubonye turi mu nzu nawe agamba avuga ati karabaye nyine Ange yakocoye nasitani yakocoye yakocoye umugabo amagambo yo hanze ntabwo wayakira wajya ahandi ibyo birashoboka ibintu byose ariko nabwo bisaba urukundo ruriyo bisaba kuba umukunda cyane ntabwo ushobora kwitangira umuntu akunda ibyo byose bikora kuko ntabwo ari umuntu baguhuza nawe ngo byashyira ngo bagiraga baranga ngo aza kubwira ngo Ange ngo uzi ko ngo hari umuhungu utambata ngo atarashaka ngo wamwemera ibyo ngibyo ntabwo nabize ntabwo nabyemera bisaba ko hari umuhungu niboneye nkamukunda akagira ibyago nkasanga nta kintu afite mu mufuka hatobotse nta kintu afite nyine ibyo arabanza akanakwishamo yambaye neza mu burantu heza akajya n'umukire finali ugisanga mu rukundo ugasanga akundanye n'inyatsi akabanza akanakocora ukumva ni oya ibyo ni ibindi bindi ariko ibyo ni ibyo by'ibanze ntabyo nzi ibyo ni wo bizi mbese waba ugiye kurongora uko ibyo bidahari ujye si cyo cy'ingenzi icyo nzi cyo cy'ingenzi ni ukubanza gukunda umuhungu ariko uramukunda nyine tuya kwemeje hanze hari abahungu bazi ubwenge ashobora gutira imodoka akaza akagutereta ukabyemera uzi ko ari kapu ngenda bazi ugakora n'ubwo bwo ugasanga nayo imodoka yarayitiye n'inzu yakwereka agasiye kandi yakubeshye ngo niye barahari nisemeye ko umuhungu aza kwereka uko ari ukamukunda uko ari ukavuga ati ni inkubiswi yanjye ndamwemeye ni imbobo yanjye nyine rega cyangwa ni imbwa yanjye nk'aho nyine badafite amafaranga ubusanga babita akabyinirongo imbwa nyine niko abakobwa
babita niko navuga babatsiri nimbwa yanjye imwe nzi yanje reka yimenye nyifashe kwa nayambika birashoboka kanayambika yo mugira ni bya Brian ego ati mfite akakobwa agahungu keza ariko ariko nakantu ariko birabona nababaje ufite agahungu keza kishusho ariko kadafite amafaranga urumva wandi unamukunda nyine cyari ku byose birashoboka twabana biwe ngombwa na kidashoboka hari ikintu kitwa numva bakita nka mariage ese kwa kundi umuntu ashaka kuba wenda tuvuge wenda ntiturakora mariage ariko mu buryo bwiza bwo kugira ngo twigane imico niki mico yawe nawe wigi yanjye buri umukobwa ashaka kuzafunza umwuka ntanasure ariko yagera hanze agasura nka shampoo n'urugero ashaka gufunga umwuka ewa na karya utuntu tungana gutya kuyajya ari wabo agafata isafuraka yagikira mu maguru akikira karya nk'itungo so ibyo bintu rero ntago bimenye utari kumwe n'umuntu habaye uburyo bwo kuba wabanza wenda nk'umusore ukabana mu nzu amezi atandatu ukwiganaho nk'umugore n'umugabo anabikunze kabikomeza banabyanze kikomereza ibyo bintu byumva gute ibyo rero agahugu buri gahugu n'umuco wako ibyo tubizi ko bikunda kubiburaye mu byukuri buraye umwana araza akubwira umwe wa 18 ngo mama ngiye gusaba boyfriend za mara y'icumweru birahaba baranabyemera bo ariko nga ntabwo wajya kubwira umubyeyi wawe ngo hayi ngo hano mu nzu nshya nagiye gusoma umutipe w'icyumweru ngo tuba tugerageza ngiye yose abantu barabimenya muri kumwe amezi atandatu so mu muco nyarwanda ntibihari yego ibintu amakosa yose abireyo kuyica ushobora kugira kwica cyangwa ntuyica hari n'ababikora njye rero bite ku indangagaciro yanjye nibyo nkunda ni uko numva ngomba gutwara ubuzima bwanjye ntabwo nabyemera yego babyemera yego none se nusanga ushaka gupfunyikira umuntu akagenda akajya kurya ibintu bitaka none nusanze nari umwana mwiza nkuri mfite imico mibi n'urugero usige ubwo warangize gushya warangize nkibase ninde muhungu uzaza kunyiteza utwara abanye gutyo amezi andatu umuntu wese abizi mbere yuko mu bana bwo ntago warabaye abase ntago basanzwe babikora ubwo n'umuntu wari ndiye ari umuntu ntago ndabayo basanga nyira akadobo ntago ndabase akadobo ntago urabibaza uri kake akadobo uri yewe kodoso yewe kama yama yanda we yamazo cyangwa oya ukaba yakadobo ka gatoya kandi kiro bagato kamwe nka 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 kuki bumva gufata boyfriend wa nk'umuntu wumva muzabana ukajya kumusura ukamuha wumva ari ibintu byatari sha ni byatari nyine kubere umuco kutubwira kandi abandi bo warabahaye bose barabazengurutse kana kabara muhaye kana kuramo uranabongera yewe wajye umfatira ukuguru kuvuga ko wajye umfatira ukuguru wajye kwagiye tujyana bandi buri kuvuga muri rusange ni muri rusange ndayize gutyo yavuze ko genda umuntu ubera eh muri rusange hari ikintu nyine ushaka gukundana n'umuntu kuba ati bungu wagendwa n'uburaya reka mwimi icyo kintu kibitera mu byukuri ubaye nazi ko umuntu ari seriye mushaka kubana ushaka no kubikora pe ariko kenshi umuntu afite ubwoba kwa ko ushaka kugira boyfriend akagucika akamumeya se nunda kaza so kugira ngo abantu bakomeze bakumenye bose ejo ugiye na muhanda uvuga ati n'uyu turazi usanga abantu bicaye mu nzu ari nk'abatanu bose barakuzi semiye ko hari yuri imita umuntu ukamubwira ati giye tukundana ariko nka sex hari akandi ga technique k'abakobwa bamwe n'abantu babasambanye babyita kuryoha ngo bafite kadefu ko kutaryoha abakobwa ngo bifite mu buryohe buke ngo hari ukuntu yimana cyane ngo kugira ngo kuko bizi ko nuramuka aguhaye utaramugeza mu rugo utaba ukimujyanye ibyo bintu nibiba byabibaho nyine hari abakobwa bikora hari n'abandi batabikora hari ukwereka ukwari mukunda ukwari hari n'undi uguhisha nzanga hari abakobwa bazi rwose kuri iyo ngingo wowe wifitiye icyizere cya kangahe ku ijana ku buryo byibuze wanamuwumva nta kibazo ntabwo ndabimenya neza simbizi ndumva nta cyizere nifitiye njye nta cyizere wifitiye ku buryo uvuye ngo ngiye niyo namuha ndabizi ahubwo yahita kwama wapi ntacyo nifitiye nta buryo wibitsemo ntabwo ubwo nuvuga ngo iyo uhaye umuhungu rimwe ejo nagaruka si ubwo nicyo ko nawe namuhaye
Gerjiko namuhaye ariko nzabigerageza umunsi umwe numwe uzagerageza kwita nanjye mu windo metere nyina cyangwa nacyo nakwangiza uzagiye wenda abasore bari bari nakwangize ku mwanje mugufi ya nakibazo ndasenga imana ikunyerekeho imana nibinyereka nzabikora kandi kintu cya kabiri njye buri asindi ndaya ye kuno ndebe kuva mbayeho mu myaka mbayeho nzi kuryamana abakobwa turyara twaryamanye ntago barenga cya kibisi cya zone sure mba kuchira kitonda kitonda numba cyo kibisi cyuzuye se ntago barenga urumva bari bakeye shobwo rakataje ubwo bagomba zagwenda diplome ariko we buri arimo barizuza sawa ya bapi aso mwabona nyibira nagera inabo bayizuza ubwo nakuzuza tubarete bosho ko atanye no kwibagirira ndi wari bagiye bose ngo bakuzuza rena ariko uko bwegeze kumbwira ati ngiye dusore maze kwikaraga batuzanye kadushyira muri arena dushaka kuzura tukasaguka buto ni bakadushyira muri stade hari barahari abaruko nkaho ngaho barahari baba bita bakibakwire bari passeport barahari kabisa nese kurumba ari umutima mubi cyane umutima mwiza kuko biya bintu muri duhaye natwe twa tubikeneye bose ni umutima mubi kutwiko tubima kuduha kumaze niba ari umutima mubi kutwima so umutima mubi eh ari umutima mubi ni umuco kuko kugira ngo umuntu wese agenda kurunguruka kurunguruka rega murunguruka wese usinzire no murunguruka kuki mwikunda ntago nyine mwe kubarunguruka shino bibabwiye ariko kurunguruka umukobwa biba bikimubwiye ko arungurutswe n'abantu benshi kinini nanone burerekana kubwiye hari akantu mwihaye ngo nariye umwana urumva nariye umwana ndaje mu bavi fuga naje mu mihanda anga urumva tuzutugenda hari umukobwa gaza kubwiye ati namukocoye ubwo babyagenze gute amaranga mutsiwe umukobwa babaye mesh kurenze umuhungu ya aba yaragukunze cyane byaba akavuga ati genda umbari nyimbikose ndi kwekenye n'umukobwa ari kurya twitu dusere twindangara ubwo yari kuri yarigeze kumekenya narangaye ariko ubu nguna menye bwenge ibyo bapfirwa n'abapfumu gara kwanuye agatanga ho ngira icyo wenda wabwira ku bakobwa bakiri mu rugo muri no minsi ari nako tugana ku musozo tugira inama tubagira kugumi wabo kugira gute usanga ibintu aranzanga imiryango iri nubira abana babo bitewe nuko batinze mu rugo kandi batabuze iyo bajya babagira inama cyo inama nabagira bagabanye kubenga bagabanye kubenga reke gutoranya ngo uyu nguyu icyozo ukoga tugira ntabwo kizi barashaka gushaka abatipe bafite amamodoka meza amazu meza kandi bari abatipe nagari ko kuri level yacu bari nabo bari kwipasa mu nemero bari gushaka abantu kwa ministre umuntu urabavuye kimicanga hari mu myembe iwanyu mu banko mu nzu ya Veni ngo kubera ko ngo wamenye kwisiga ivu tugatukura ngo urashaka kumuhungu mwiza w'umusirimu nawe nagushaka ari jacyo umwana ufite iwabo hazima adresse nzima ndumva ikintu kiri kubica nuko bashaka bari kwiyemera umuntu yamuvugisha ati wese uri kuri level yanyu level yawe uzabimenya imyaka 1988 umuntu ari wese wamuha karibu niba nta itanga nimero nyine ku mugari wawe ndee gutanga nimero barako karibu ndakabyaka kandi ufite imyaka 1985 n'utsune ngahe 1983 yaruzuye tanga nimero ntaguzaho na uziriza ndizahumba doke ubaho umuntu ari wese kandi uriko guhitamo cyane cyo kuri cyo nemera cyo gushaka umuntu ndakunda n'ikibazo wayo ufite amaranga muti wa make ku muntu wagerageza umva mukunda 40% nawe iragerageza kugenda biza gahoro gahoro n'ibikorwa gukorera cyane ibyo mukorera mugenda mukundana cyane ariko ibyo kuza kuvuga ngo murashaka abaho bakoga mbabwire ibyo kuza kuvuga ngo murashaka abahungu bakize ngo bishoboye ufite iki d'abord abahungu bashoboye bari gushaka abana bo mu bayobozi abahungu rero bahari basigaye n'izi nzerere zidafite amafaranga n'izonye n'umuntu agomba gukora mu mihanda akazambika akagereza igira abagabo ibyo gutekereza ngo urashaka uzashuduka n'abakobwa beza urashaka n'abakarani kuko gushaka abana bahungu beza b'abasirimu bafite amafaranga ntago badukeneye ntago badukeneye nabo bakeneye abandi bakobwa bihagazeho bafite ubuzima bwabo bafite amazu yabo cyangwa bafite iwabo bifashije d'abord ufite iwanyu bameze amateka yanyu umuntu aragushaka akaza kubanza kubaza yaba ukunze iwanyu ni he muvuka he ashaka kumenya igisekuru cyawe ashaka kumenya uko iwanyu mwabaye uko wabaye nasanga uruzafa amezi andagasikari abo ni mukubita ntacyo mwamukivuga nubwo yakurya kamwe ngo witahire byonyine
ugizimana nako yakaje kandi ugizimana byabikora so urumva rero inama nabaha no kumenya guhitamo kandi kwishira hejo n'ijino akoga bari kuzira gusanga umukobwa ni nyakatsi urumuze jo bunda meze nk'ucuruza inyanya ku mihanda kuba kwemenya kwisiga muvuta ya karura yitumbi bitatu tukuza yatukiye abaye mwiza urumva yabaye cyuki atangiye kuvuga ngo jewe ngo namutipe mvugisha ibuno yabaye ibuno bagiye no kwikoresha namutipe mvugisha adafite imodoka ufite iyo wari ni gari wigezugura nje kibazo ubundi nokwemera umuntu kwaje cyo kora wumva umukundi mwiyumvamo ntimupfa amafaranga wumva umuntu afite mu mutwe afite umwuga yaba yarize unavuga ati nubwo ntize kaminuza nubwo ntize iki ariko nzi kubaza why not nzi gusudira ikibino kucira nta muntu akabwira mama wati mfite umugabo w'umusudire eh nkawe ufite amagambo urumva nibura uzabukoga ukunda yavuga ati nibura umugabo w'urugondo rwero zamukiza aho kujya gutegereza umugabo w'umukire ntabahari zo nabanabaha no guciringa banshakiye umukobwa uri seriye akandongora akankora urashaka kuri seriye zo gutari seriye kubera iki urashaka umukobwa uri seriye kibazo urashaka bibiri biri seriye ntago byakushoboka ntagomba kuba mutari seriye n'uri seriye kuko ibintu biri kimeze kimwe ntago byakunze urashaka no kuzanya gusengera akanyarira nyine kuko urumva urashaka wowe ugomba gushaka ubuntu bw'umukobwa mu muhanda bufunda abastari nyine naga kubye n'umuro uwo muzaya muhora mugurukana akajya mu kabari agatasa cyatando saa 4 z'ijoro akaguma akomangira saa 6 yumuntu ntaza saba jana waza zakenda oya ngiye nshaka ba wundi nzajya ntaha saa 8 we yageze muri saa 12 byose yabitunganje bikuru ngo nguwo n'imba yumva ari tayari ari kuri comment anyandike cyakora na nda gukora publicity bakwandikire pe nzanaguma nkushakishiriza ariko biragoye kandi ikintu cyakabiri agomba kuba mu myinjirizo y'amafaranga andushaho makeye Nibisha ninjiza nka 800 we byibuze ngo makuru. Icyo bangu turi gutuma tugumirwa tugumi wacu. Nuno urashaka kuba ufite amafaranga kandi. Akamuze giye kukutesha umutwe nta nikintu amaze. Kandi ntayi dufite natwe. Urumva ikintu kibazo abantu kirakiri muri no minsi. Cases hari z'abantu bagiye bahemukirana mu miryango. Usanga nyinshi zaravuye kubagore. Ahubwo njye ngoze kuzana umuntu waje giye kukutesha umutwe nta nikintu yazanye. Muzanye nafite cyamaze kuko na abafite cyahomba. Urumva uzikurwara n'umusazi, umusazi ntacyo ahomba. Acho yangiriza uko ntacyo afite nuza no umuntu ufite amafaranga nayo kugira ngo agere byara muvunye nta kimara gitunga amafaranga azatinya gomba amafaranga ye bitume ibintu byata byangiza umuntu ari kubyumva yes yanze cyane uko kuzana umutipe kuzana umugogo ufite amafaranga kuba tipe ko mubyibwira aragusuzugura ariko kuba yakurushaho gakeye aragusuzugura kenshi ugomba gukoresha uko ushoboye ayiwe kaya mukuru kuburyo asigara uyamurusha ariko nibura nawe ukamushe nawe ukayamuhana ntasigara buri cyakeneye ntasigara buri buri ariko amafaranga ugomba kuyohereza direct akava kuri wowe akajya kuri wowe kuburyo nawe asigara ku depending uri umusorozo bwenge eh aho ngo bishoboye kabisa ariko ukenera kujya hor depending we kamera y'umugore yakunana no yamunanira wunda umugore ukurusha amafaranga abashaka kubone nubiruge hari umuntu hari umugore umugabo barongora urumva no kumurongora umugabo yo ashatse umugabo umurusha amafaranga umugabo bakamurongora bamara kumugeza mu rugo wamuhana 200,000 ati gisheri yoshye cyangwa se rimwe na mwujye mu kabari akayanywera iminsi 5 kandi ataragaruka mu rugo kandi umugore ari wifitiye amafaranga ubaza umugabo uri kumuspendinga amafaranga uranamubuze mu rugo h'umugabo umaze iminsi 5 akora ibyamuzanye akora ibyamuzanye no dufaranga duke bamuhaye agiye kutubyinirira ubwo yaguzamo n'uturaye twabiri twa 22 yagusize mu nzu urumva bitabibabaje rero rimwe na rimwe gushaka kuba wakora ibyo byo kuvuga ngo ntungura nitsunga gushaka umugabo ukitunga niyo ngorana irimo umuntu aratinya akavuga se nimuzana no twumfite akazatunyereza tujyana mu bakobwa ariko umuzanya akajya yakwiba ayagumana kandi ayashyira mu bikorwa byanyu bibafitiye inyungu akishyira umwana Minerva akagenda kugura ikibanza kibanditseho mwembi ni byiza ntacyo bitwaye ndumva ari nk'abantu nka babiri uzi wenda babagabo babakobwa barongwe bagiye barongora dusore sha ndabazi aduba tikare bara karongwe niyo mushuti yanjye nzi ubusa yivuga bara nzayivuga nzayivumba nduvuga amazina ariko eh ndabazi eh nka babiri ndabazi nka babiri bashatse abagore bafite amafaranga eh umutipe kabara aranga arise gihere ameze nka Eric bacharya adafite urugo rwo kwishima ejo kaje kubona uko narimo aragenda mu modoka ye yirwa bunga haruhombi eh yarangizwe imana akabona umukobwa umukura ku mihanda ariko na urugo rwo gatari umunanira kubera iki kubera nyine ya discipline nkeye aguza icyakuzanye umugore yakuzanye gukora makazi wowe nta urashaka kujye puriye
Love is blind. Love is blind.